Byinshi ntabwo nabivugira rimwe mu birangi ndahera ishimwe ryanjye ry'umuryango wanjye muri 2017 mu kwezi kwa kabiri ku tariki 19 iryo shimwe rimeze nk'ubuhamya ariko hakubiyemo ishimwe ry'Imana ku iyo tariki ni itariki yanje mu maso nazibagirwa n'itorero rirabizi n'itariki nabuze imfura yanjye uwo munsi ni umunsi wari uw'umwijima ariko imana yarahambereye yamagarayeho kuva ku iyo tariki rero ya 19 za 2017 z'ukwezi kwa kabiri ku cyumweru nibwo nabyibutse nibuka yuko hashize imyaka 5 hari ijambo ryambwiye ngo hari igihe cyo kubiba n'igihe cyo gusarura iryo jambo ni ryo ryankomeje mu iyo minsi rirampumuriza icyo gihe cyabayeho rero ku itariki 6 z'ukwezi kwa gatatu 2019 turongera tubona umusaruro uwo musaruro nanone nomagaze ishima Imana ari uyu nguyu amashyigo yakomera Imana yatanze umwana yatanze uwasimbuye cyangwa se ishumbuye uwo mwana yari afite imyaka 2 n'amezi 8 nicyo kigero yari agezemo uyu munsi wujuje imyaka 3 amen amen amashyi ku mana imana yabikoze nubwo mama we yawe bari ariko mwibukije tugomba kwibuka nta buzima bubaho butibuka amen kwibuka ni byiza bituma umenya iyo uva ukamenya n'iyo ujya ndanezerewe ndongera gushima imana 2019 mu kwezi kwa 7 ku itariki 29 nabwo natangiye ishuri ngenda uyu muhungu afite amezi 3 iryo ni ishuri ry'abagabo cyangwa n'abantu bose ku itariki 31 z'ukwa 8 muri 2020 nari nsoje umwaka mva ku ishuri ndagaruka aho hantu ntabwo nta muntu wabyumva ariko imana yarambwiye ngo sinzapfa nzarama kugira ngo nsobanurire abantu ibyiza nabaye igisenyi ku ishuri ahantu hahoraga imvura idahita abo turyamanye uwo munsi nkabona umwe aciyeho ngasigara ntagaruko nari narayikiranukiye ntagaruko ndi igitangaza ariko nshima imana igitumye mpagaze abavuga ngo nta myaka 100 tuzarama njye nziko nzayibona amen amaze gusobanukirwa yuko njye nzarenza 100 nzayigira zaburi ya 23 nayo ijya inezeza ikambwira ngo nubwo byaba bimeze bite nubwo nanyura mu gikombe cy'igicu cy'urupfu ntacyo nzaba sinzatinya ikibi cyose rero Uwiteka ni umwami naramubonye ibyanjye bikubiye mwayo magambo reka mpe uwo dufatanyije urugendo nawe buracya nashima imana ibintu byinshi ariko icya mbere ndashima ko imana
Amen. Ayo masih kumana, tangi punggungzo. Fashe aho ngaho ni mama wanje nakuze kuva mfite imyaka 5 nibwo nari nandi rugendo rw'umupfu muri 2006 mbona mama wanje kugera ni isaha ugiye muri kompasi abandi bana bacuka bakagenda nge sinigeze ncuka nga ndeke ni isaha aracyari niwe nyirabukwe rero arimo ele amasiku mana yoshimira kobeka Icyubahiro ni ikimana. Imana nibyo yibagiwe yumve ko nyishimye. Nari narayibwiye ngo Mana ibyo ngusabye n'ubimbure nzabishimye. Imana rero nayisabye narebye nsanga ibyinshi yarabikoze. Ndavuga ngo Mana umuhigo nari nagwirigiye uyu munsi ndawuhigiye. Mukomere imana amashyi cyane amashyi kumana ariko twari twicaye hano biyemeza pasiteri aravanga buri muntu wese niyemeze icyo gihe niyemeje nta kazi mfite ubu akazi narakabonye tugiye twahigaga umuhigo wo kwishyura icyo gihe uwo muhigo umuhigo nawo ukubiyemo aho ngaho byose twabikusanyirije hamwe imana yo mu ijuru yumve yuko uyu munsi usa imbere yawe amashyi ku mana niba ntashya ariko by'imirimo imana yakoze amashyi ku mana cyane uwiteka urahambaye warangaburiye warangaburiye ntacyo naburiye mu maboko yawe
Here we go, to the day.